mwabwira ngo DUKORA isezeye nimubwira ngo eme hari akantu nari nasize nari nahawe muri topic yabo twabanye twe ngo eme nariko mvuga gukizwa ibyaha by'abandi icyaha nari nasize icyaha cyo gukizwa ngo ibyaha by'abandi ngo byavuye mu nama utateguje ngo utarunasi ngo ari kuwisangamo urangize ngo wisanga mu cyaha cyicu utagambiriye zamura amaboko nubwo yari y'umuryango abanyakarama bagaterana Semahoro akisangamo ariko yamana nawe agasapotinga ngo n'ibyaha by'abandi mwasange ariko si ibyaha nabyo ngo mubikizwe zamura amaboko utangire abantu bafite ibyaha ariko bisanze mu nama batateguye n'abantu bama bayisangamo nabo bayihagaze ko barakora ibibi ariko n'ibyaha by'abandi basange si ibyaha. Haleluya turi turangiza tuzine nari navuze gukizwa ibyaha by'inshuti nari navuze gukizwa ibyaha by'imiryango nari ngeze mu byaha by'amanama ibyo nari ngezeho birarangiye ndasezeye umukero waje bari umukero barike sezeye umurima ngiye gutanga Haleluya tatu maje bawa abikaboro dambo wagarare muze uzamuke tutange Haleluya sabura amaboko nawe harya waruge gucuranga Koko twumva Imana mu izina rya Yesu.
Hallelujah. Semeni amen. Ugira ucyane tumara dutange haleluya state. Dutange haleluya. Mara mbabwira kakana. Zamura amaboko. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina. Babwire mu mateka agize ivugabutumwa ryaje ngaba babyishimye abanyana tuvuge ngo yeme ni mu bahungu bazaba ba seminari ngo ntimugushamburiye mu ikanisa tuvuge ngo yeme iyo zanyitanga ariko gitumye dushamburiye tuvuge ngo yeme hari akamesaje bucya kadusanze namvuga ngo uko aka kamesaje mbonye tikagiye kuvuga kuko gusara message nakabaza ngo si Imana yanyirije none kubera ko bibashije ngo Imana yanyirije reka bibe nimugire ngo yeme bariko nongorero wacu nkamubwira ngo urakabonye arambwira ngo twingingerere Imana kubera imessage semeni amen na marinete aya Imiwani abarosi bari hano barabizi ko bari bahivye kimubizi ico murakisi kandi muzi n'impamvu yazo ko yari yabayumva ariko kandi cyo cyatumye dushamburiye icyatumye dushamburiye tuvuge ngo yeme nuko ari urwandiko rwatugezeho ngo muduhe ya Imiwani bishaka ko kuvuga ngo ibyo muba mu musamutubeshe ko twe twumvije bitabitibuka ndambwira ngo uya tibikude Imana yacu tuyibwire ngo Imiwani iboneke amen Imiwani bayitaha kubera iyo mpamvu bituma dushamburiya Ntituzongera n'ubwo munsi zamura amaboko gira mugazi wawe nguvu zagiza zimeshinda Yesu ari kungura mumanuke muje kwicara duheze umwanga w'Imana. Murakoze cyane dukubita amashyi.